Iyi ni Cooking Fam, tubaye ikaze. Niba udukurikiye si ubwa mbere wumvise indwara ya kanseri. Kanseri ibaho igihe uturemangingo fatizo twubatse umuntu dukorwa ari twinshi kurenza udukenewe. Ubusanzwe ikiremwa muntu n'ikinyabuzima cyose cyubatswe n'uturemangingo fatizo duto cyane kandi twinshi, ku buryo utabasha kutubonesha amaso. Ari two bita cells mu rurimi rw'icyongereza. Utu turemangingo twirema dusimburana, utu dushya tugasimbura udushaje, bikabaho gutyo mpaka igihe umuntu ashizemo umwuka. Ibyo bikorwa mu kanya gato cyane, niko umubiri ukoze. Noneho rero iyo gahunda itubahirijwe ahubwo hakirema uturemangingo turenze udukenewe, izo cells zidakenewe zikwirakwira mu mubiri zikiremamo udusa nk'utubyimba, ubwo kanseri ikavuka. Iyi ndwara ni mbi cyane. Dukurikije ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko byonyine muri 2020 gusa hapfuye abarenga miliyoni 10 bazize kanseri. Nubwo bimeze gutya ariko uyu munsi kuri Cooking Fam turakubwira uburyo wakwirinda kanseri ukoresheje ibyo kurya bya buri munsi. Turakugezaho ibyo kurya byagufasha guhangana na kanseri. Mbere yuko dutangira, reka tubashimire. Dushimire abakomeje kutwereka ko mudukurikirana, dushimire abakoze subscribe n'abakomeza kutwohereza comment zitandukanye. Turabashimiye tubikuye ku mutima. Tuributsa kandi abatarakora subscribe gukora subscribe kugira ngo mutazajya mucikanwa n'ibiganiro byiza Cooking Fam ibagezaho buri munsi. Ni mu kanya tugatangira n'ikiganiro. Nkuko tubikesha impuguke mu by'ubuzima, batubwira urutonde rw'ibyo kurya byagufasha mu guhangana na kanseri, waba uyirwaye cyangwa se utarayirwara, kugira ngo wirinde kuyandura. Muri urwo rutonde tubonamo broccoli. Broccoli ifite ikinyabutabire cyitwa glycosinolate. Icyo kinyabutabire giha ubushobozi broccoli uruhare mu kwirinda ibyago byo kwandura kanseri. Ikindi ubushakashatsi buvuga ni icyayi cya green tea cyangwa se icyayi cy'icyatsi. Iki cyayi kigira uruhare mu kurinda ibyago byo kwandura kanseri y'ibere, kanseri ya nyababyeyi, kanseri ya prostate ndetse na kanseri y'ibihaha. Ubushakashatsi buvuga ko kandi imboga za kale, izi mboga zifite antioxidant, zikagira vitamine A na C. Ibi bigatuma ziguha amahirwe yo kutarwara kanseri. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko pome ari nziza cyane, haba ku bantu barwaye kanseri cyangwa se no ku bantu bose batifuza kuba bahura n'indwara ya kanseri. Ubushakashatsi kandi buvuga ko pome igira uruhare mu kurinda kanseri, cyane cyane kanseri y'ibere ndetse na kanseri y'ibihaha. Ikindi cyo kurya cyagufasha guhangana na kanseri ni shufurere. Shufurere nayo ifite akamaro nk'aka broccoli ko kurwanya kanseri zitandukanye nk'uko twazivuze haruguru. Ubushakashatsi buvuga ko ibishyimbo, cyane cyane bya bishyimbo bisa n'umukara, nabyo ari byiza ku bantu bifuza kurwanya kanseri kubera ko bifite fibre, kandi fibre nayo igira akamaro mu kurwanya kanseri zigiye zitandukanye. Ubushakashatsi buvuga ko ari byiza kurya tungurusumu niba wifuza gutandukana burundu na kanseri. Ubushakashatsi buvuga ko kandi karoti nazo ari nziza cyane ku bantu bifuza gutandukana na kanseri kubera ko karoti ifite antioxidant, bityo igaha ubudahangarwa umubiri wacu ntubashe kwatakwa n'indwara zitandukanye. Ubushakashatsi kandi butanga inama ku bantu bifuza gutandukana na kanseri kurya amafi ya salmon. Nabyo ni byiza cyane
kubera ko ayo mafi akungahayemo omega 3, kandi iyo omega 3 ifasha umubiri wacu kwirinda indwara zitandukanye. Ikindi cyo kurya ni inkeri. Inkeri nazo zifite antioxida zitwa flavonoide ndetse na tanisi ifasha mu kurinda DNA zacu kwangirika. Ubushakashatsi kandi butanga inama kurya inyanya kubera ko nazo ari nziza mu kuturinda kanseri ya prostate, kanseri y'ibere ndetse na kanseri y'ibihaha. Kuko tubikesha ubushakashatsi bwakozwe n'impuguke zitandukanye, ikawa nayo ni nziza ku bantu bifuza kwirinda ikibazo cya kanseri burundu. Gufata ikawa ariko ntukabye ni byiza cyane, byagufasha gutandukana na kanseri. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko gutekesha amavuta ya oliva cyangwa ukayashyira mu mboga ukabirya ari byiza cyane, kubera ko amavuta ya oliva nayo ni kimwe mu bintu byagufasha mu kurwanya kanseri y'ibere ndetse na kanseri yo mu mara. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko amata nayo ari meza mu kuba wakwirinda kanseri, kubera ko amata afite calcium, kandi iyo calcium ifasha mu kurwanya kanseri y'urutirigongo. Ikindi cyo kurya cyiza niba wifuza kurwanya kanseri ni ibijumba, kubera ko ibijumba ni byiza cyane cyane mu kurinda kanseri y'ibere. Mukunzi wa Cooking Fame, reka twite ku mafunguro yacu ya buri munsi, dukurikize inama tugiriwe, bityo dutandukane burundu n'indwara za kanseri zitandukanye. Turabashimiye ko mwakomeje gukurikira iki kiganiro. Turabashimiye kandi uburyo mudahwema kutwereka ko mudukurikirana, ari abandika comment zitandukanye batubwira niba hari ibyo mwifuza ko twabagezaho, cyangwa se niba hari ikindi kiganiro mushaka ko twababwira. Tuributsa kandi abatarakora subscribe gukora subscribe kugira ngo mutazajya mucikanwa n'ibiganiro byiza tubagezaho. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda.